bikora gute? Dufite business model bita franchising. Duha uburenganzira abantu tukabaha modo ariko tukabakurikira munsi ku munsi kubereka ukuntu bakora ibintu. Dufite amaduka 52. Iryo duka nk'ukuri reba ni uruganda. Ufite hari imbere aho ushobora kujya kanywa amazi. More importantly, ayo mazi afite system yose, amacupa yose ukabona hajya kozwa, agatunganywa neza, akajya muri production, akava muri production, akajya muri labeling, akava muri labeling, agapfundikirwa neza na seal. Agasoka akajya mu isoko. Biba byagenze gute kugira ngo amazi ya Jibu watubwiye ko anyura muri izo stages zose zisukura birangira ageze ku muturage adasa neza. Ni ukuvuga uri ya cupa yurifite urarifite ni iryawe. Urumva yanditseho Jibu. Ushobora kujya kuri robine ugashyiraho amazi ugapfundikira ukagurisha. Bibaho. Izo cases mwarazigize. Zibaho.